Chiro mubuzi magange ni wawenda hora ngunda forever. I can't live without you, my only one. No, nubwo nazenguru kisi yose sinabona unkize nawe madalen. You the one and only more. Ah, so mbakumura abagabo sha ndebo keretse wacha muri profit cyangwa mu mwobo sha mbabara no kuri kwa kuko bitabazi mu baraguhunga reka ngubwire urumva cyagiye kimara kunzi izo nshuti zacu twariga ne mwariganye continue uretse sha ne mwiganye he twitwa iganye he hasipa undakura we ntungore ndaba hariya. We for you, we for you. Chini, we for a movie. Now tomorrow one. Babu, Jirafuba, Jirafuba. We are no boy, we are no wingora. We can't ya. We get another book. Away. Nekura. Isume zemo. Isume zemo. Chango madung. I'm going to go to the house. Anava. Era mabuno gobe. Uranyereka mabuno wagira ngo nibigege byo kumashuruka yo nakubabarira. We! Wa munyu yagotowe. Namandu bagina batamabuno ratanga iki wowe? Bagushutse. Ngwino nange nku shukure sha. Bagushutse. Ntunanize. Mwabarire sha. Mwabarire wowe. Mbanza tumutwe. Mumenye. Awe mirisha mama ko. Sandu ngai.
ingenzi ya wagisaza nako wareto wa papa wa uribanda mu ngone nk'inkoko itera unyongeye pase ntamasongera namasongera uramuka nk'aba papa sha you think say they why mwenyenzo mwenyenzo nokosha mwenyesha uzi ko nakubonye harushye mukubise oya hari ivi ngujombye munda harugara mukubise mu gutwi hari nkonje mu ruhara kandi waraje kubyina akurije kukurongora n'umuntu tugende Oya, faste, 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 oya, oya, oya. Huko kujya kumurongora pe. Uyu mukobwa ni njye wamuzanye, ni njye wamuturukanye iwabo. Papa we ni mere na muhamagaye ndireba, yabonye ko njye wamuhamagaye. Huko kujya kumusambanye. Faste. Ngiki cyuno rwose? Yeah! Yeah! Sambanya, sambanya, ndumva azagumtsambanya. Uyagarika huko kujya kumusambanye umukobwa nazanye pe. Ngiki cyuno nsambanye. I come over, past the goals. I'm going to get some money. Oh, yeah, past. No, so could you understand? How could you go to Mkogam and Koko? Can't enjoy your music? Who must enjoy your job? I'm telling you, you can't even do it. Oh, yeah, in the shop. Past the past, past the past, the come gives you good. Will you move on? Movie, now you shall move. Move on, move on. Past moving good at goals. No, shall I know Musambane? Natira jungu gisambanye rwose past uyi murongora pe ndakwinginze ndakwinginze pe papa we yani zira umugiriza bandonga nabo ntarongora umukobwa uranze bundi you think say they wise izo nkubita oya nakujombye ivi munda nagutumba yamaso nokanze umukanura maso no guhonze inkonje mu gutwi kucyamuza kukurongora reka murongore nicyo gihano oya we oya we nagayinjya nete mawe Yusuzugura bona ndigicucu mu mutwe narakugiye nabo musuzugura umbe cyuti zanye twiganye zaje kundera izindi cyuti izindi cyuti izimbwa kwanza iki cy'amabuno wagikuye hehe iki cy'amabuno wagiyona nibigega byo ku mashuri uko nabaze kwiga urarwarize ufite amabuno wagira ngo ninguzanyo ya banki cyakora iyo zakunanuka mu rwari kuba rwizaho gaki kandi ugiye kuba narurebe mu buho hanyuma imbwa bwanwa yanditse kuri ya kampeni wayikuye konyine w'ibyumba ibyumba nta bakonyine aba bakiga wambagaho you think say they wise hanyuma uyu muhobo w'umukara wajyane cita ni wahe uyu ngo yavuye inzige hari rwamagana omwe ako ntago imbuza kumuturuganya yari papa nuko
ntago bizongera. Mhm. Hanyuma aka gakobwa gatoya kariko aka kimbavu ndende. Afata imisaya irambutse nk'urwo rw'ibishyimbo. Ntakahe. Aka kavuye ubushi. Bizibaho. Ibushi ntava bakobwa beza nk'uyu ngwa gicucu. Uza kuvuga inyanza cyangwa ibutare? Ibushi. Kwanza gisubwo wambeshye. Wambeshye. Okay, na kibazo. Hanyuma umukobwa muremure uyu nguyu w'imbavuzi imbanda gihumbi. Akagira mu nda hurutemba shyushyu n'intoki z'urutunda no mu nda igituza cy'umutabonda kiri mu rwogeye rw'imitari akagira uruhanga rw'uruhehemure n'amatako atabo yabashe inkanda wo mukuye hehe ngo yaturutse ngororero nubi nago hitana wa mbwawe none sana Josiane wa gicucu mubwire uyu ni mwiza mubwira ze murongore bihwaniremo kandi ngonindire rero mugire papa wanje yakaniye yaraka yarubi kugira ngo rero mbone amahoro muri iyi nzu yangana ugenda kurongora